Nongeye kubaha ikaze muri wa mwanya mwiza wo gusoma ibyanditswe. Uyu munsi turasoma amagambo y'Imana yanditse mu Balewi ibice 18 na 19, dusome Zaburi ya 13, dusome n'ibyakozwe n'intumwa ibice 19. Mbere yuko ngira ibindi mvuga, ndashaka kugira ngo gusa mbabwire ko amagambo y'uyu munsi twibanda gusa mu magambo ari mu byakozwe n'intumwa ndetse no muri Zaburi. Ariko reka mpere muri Zaburi. Zaburi ya 13 umurongo wa 4 manuka ngeze ku murongo wa 6. Handitse ngo Uwiteka Mana yanjye birebe unsubize. Kwegesha amaso yanjye kugira ngo ye ne gusinzira ibitotsi by'ubupfu. Umwanzi wanjye ye kuvuga ati ndamunesheje. Abanteragana be kwishimira kunyeganyega kwanjye. Ariko niringiye imbabazi zawe umutima wanjye uzishimira agakiza kawe. Ndaririmbira Uwiteka kuko yangiriye neza. Amena. Aya magambo ajyanye neza cyane n'inkuru twasomye mu byakozwe n'intumwa ibice 19. Navuga ngo ngisoma igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, navuga ngo ndumva nsa nk'ugeze kuri apoje y'ibyakozwe n'intumwa, nuva ngeze kuri top, ndi kuri iyi nkuru ndumva ngeze ahantu hakomeye harehare hejuru, aho mbona imirimo n'ibitangaza. Kuko uyu munsi ku murongo wa 11 n'umurongo wa 12 nuko turi kubisoma kuri bulletin yacu uyu munsi, yanditswe ngo kandi Imana yakoreshaga amaboko ya Pawulo ibitangaza bikomeye, ndetse bashyiraga abarwayi ibitambaro n'imyenda bivuye ku mubiri we bagakira indwara zabo, abadayimoni bakabavamo. Imana ishimwe cyane. Ariko icyo tubona ni uko atari we wenyine wabikoraga. Si wenyine Pawulo akoraga imirimo n'ibitangaza, kuko tubona ko ngo hari n'abantu ariko ngo bari inzererezi. Hari inzererezi zindi zo mu Bayuda nazo zakoraga ibyo, zagendaga ngo zikore ibyo. Mvuga ngo zirukanye abantu batari bake, nako abadayimoni batari bake mu bantu, ariko nyine ziza kugwa ku muntu urimo abadayimoni. Navuga ngo bajijutse baciye akenge, abamerera nabi cyane. Aha si ndi gutinda cyane, nge ndi gutinda ku mirimo n'ibitangaza by'abakozi b'Imana. Aya magambo impamvu nashyize aha ngaha, na nifuje kugira ngo mu byifuzo ugira usengere kugira ngo ukoreshwe n'Imana mu buryo budasanzwe, uva mu bintu bya rutine. Reka mbasabe bene data, mureke dusenge Imana, kuko hari ukuntu Imana ikora birenze uko twe nk'abantu dutekereza. Wasobanura ute kugira ngo ufate umwenda uvuye ku mubiri w'umuntu ujyane ushyire ku wundi muntu, hanyuma uwo muntu akire, abademoni rero umuntu bahunge kubera umwenda? Nta n'ijambo rivuzwe. Ibyo byerekana imbaraga z'Imana zikorera mu bantu, zikora mu bantu bizera. Ndibuka amasezerano amwe Imana yaduhaye dusenga, batubwira ngo mu minsi izaza, mu minsi tuzarebesha amaso ndetse natangiye no kubibona, ngo ibitangaza nk'ibyakorwa mu gihe cy'intumwa bizakoreka ku isi. Iyo mubyitegereje mubona ko hari ibintu bimeze nk'ibitangaza bigenda bikoreka. Sinshatse kuvuga ko hatarimo n'ibyo abadayimoni kubitandukanya, I don't know, ariko icyo nzi ni kimwe, nuko mu izina rya Yesu abarwayi barakira. Nuko nzi ko mu izina rya Yesu impumyi zirahumuka. Nuko nzi ko mu izina rya Yesu ibirema birahagarara. Nuko nzi ko mu izina rya Yesu abadayimoni barahunga. Izo nizo mbaraga nshaka kugira ngo ngusabe kugira ngo nawe usengere. We ko wa Mukristo wo kurebera, ahubwo uvuge ngo iri sezerano ni iryacu n'abana bacu n'abazadukomokaho ndetse n'abantu bose bazizera. Ndumva nifuza kukubwira ngo iyi Mana yakoreshaga Pawulo, iyi Mana yakoreshaga intumwa, igakoresha abahanuzi, imirimo yabo igakoreshwa imirimo n'ibitangaza. Mureke tuyisenge kugira ngo natwe mubikoresha, natwe ntidusige, Umwami wacu dusange cyane. Muri make ndashaka kubabwira nonge nusome iri jambo. Kandi Imana yakoreshaga amaboko ya Pawulo ibitangaza bikomeye, ndetse bashyiraga abarwayi ibitambaro n'imyenda bivuye ku mubiri we bagakira indwara zabo, abadayimoni bakabavamo. Umwami Yesu atugire neza cyane. Wowe bitese, iyo usengeye umurwayi arakira cyangwa ntabwo uba wizeye, wumva ko feri ya mbere ari kwa muganga, cyangwa se wumva ko imbaraga zikiza zitakiriho? Si wumva ko kujya kwa muganga ari icyaha, ariko ndashaka no kukubwira ngo hari n'imbaraga zikiza. Hari n'imbaraga zikiza, zigakiza umubiri, zigakiza ubugingo, zigakiza n'umwuka, umuntu akaba umuntu wuzuye muzima. Izo nizo mbaraga nshaka kugira ngo usengere. Izo nizo mbaraga zikoresha abera. Mwami atugire neza cyane rero. Muri make ndaguteza inyota. Mwami agufashe, nawe utaha. Amen.